Ndabasuje nongeye kubaha ikaze kuri Bintu TV show. Tugimaje kugera kuri sitade y'Umuganda iri mu karere ka Rubavu. Uyu munsi muhuye n'umusitari wahi Rubavu, nagira ngo atubwire uko byifashe. Teguye gute? Murakoze cyane. Already hano Rubavu ibintu bimeze neza cyane kuko witegereza ubireba hano abantu n'uruza n'uruza baragenda bakagaruka cyane, ariko muri aka kanya icyizere kirahari kuko hari abasitari benshi baturuka za Kigali baza batugana hano Rubavu. Nkuko mubireba hari kuri stade hari ibintu byiza cyane. Mu kanya navuyemo kureba ngo bimeze bite, bahateguye neza cyane. Ndabararika abantu batari hano mwacikanwe cyane. Mu kanya turaza tubagezaho ibintu byiza kandi biryoshye bibanogeye neza cyane fresh. Yes, uko ubibona igitaramo cya hano Rubavu uko cyateguwe nuko cyateguwe Musanze, Nyagatare, Bugesera, kude ko hajyamo ibintu bigiye bitandukanye. Ahangaha Rubavu turahitega iki? Ahangahe Rubavu nkuko usanzwe ubiza abantu benshi bagira amatsiko yo kuza kuhasura, by'umwihariko buno hari igitaramo ibintu birasa neza cyane. Niyo mpamvu n'abantu hari ahepfo nkuko ubizi hari ikiyaga bita Lake Kivu. Abantu baraza baje kugisura, especially buno hari igitaramo ibintu biraba byaryoshye neza cyane. Yes, uko ubibona urabona birabimeze ute ugereranyije n'ibitaramo byose byabaye hano Rubavu? Urabona itandukaniro riri? Already nawe ukurikije ukuntu amaso aguhereza ntabwo wabigereranya. Ibintu bya hano birarenze neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ko ntabwo wageze mu ndana, ariko hari n'abarundi bitebuye kino gitaramo cyacu. Abarundi nabo barimo? Barimo cyane. Ngo n'abakongomani barahari? Urabizi cyane ejo hasize umupaka amakuru ahari barawufunguye, n'abakongomani bagerageje kwambuka baza hano mu gihugu cy'u Rwanda batugana kuko bizi igihugu cyacu kiragendwa kandi cyane. Niyo mpamvu muri aka kanya rero turi ahangaha kugira ngo twifatanye na buri umwe ushaka kuryoherwa n'iki kiraro cyacu. Yes, hagati ya Bruce Melody na The Ben ukurikije na performance bagiye bagira, yaba Nyagatare, yaba Musanze, yaba Rubavu, dore ko finale igiye kubera hano i Rubavu iwanyu. Urabona ari inde uri ku ruhe ruhande? The Ben na Bruce Melody. Ngewe ndi ku ruhande rwa Bruce Melody kuko usanzwe ubizi Bruce Melody ni umuhanzi urenze cyane, kandi nanone ukurikije aba followers afite barenze aba The Ben, ntabwo bafite amahuriro. Ariko muravuga neza ko harimo amakimbirane hagati ya Bruce Melody na Coach Gayeri. Ubwo ntabwo byaza kuyafukita ikino gitaramo igitaramo cyarangira batandukana? Kuba batandukana ibyo ngibyo twebwe nk'abafana ntabwo tubigarukaho, bitewe nuko amakimbirane bagize twebwe tudahari, ariko twebwe tureba ibihari. Urumva se noneho agashya hano Rubavu mwateguye ari akahe? Already nkuko usanzwe ubizi hano Rubavu duhora dufite innovation. So that's why rero witegereza hari kiriya gitaramo cyacu uko ubibona abantu bagenda bagura amatike bafite amatsiko nabo ubwabo kugeramo, kandi igitaramo kitaratangira neza fresh. Ariko ndabona ahangaha mudashyushye neza nka Musanze, sinzi icyabiteye. Ntabwo menye neza gushuha ufite cyangwa se uvuze, ariko nkuko ubibona twambaye amasengero ubushuhe bumeze neza cyane, by'umwihariko ko twiteguye kujya mu gitaramo. Ugereranyije n'ahandi hose ibitaramo byagiye biba, urabona ko ngaho n'abantu benshi bahari, biraterwa n'iki? Nuko bakiri mu kazi cyangwa nuko habaye umunsi wo kwibohora? Ahangaha uyu munsi habaye umunsi wo kwibohora. Ikindi uyu munsi ni ku Isabato, abadivandiste bagiye gusenga, ndetse n'abandi bantu abanyeshuri nko kubizi bavuye ku mashuri mu kanya barikora ukuntu bacomoka ababyeyi bagana hano kuri stade. Yes, reka rero tukwifurize gukurikirana, wowe ukurikirana Ibwira TV show. Turagenda tukugezaho ibintu byiza cyane kandi turabakunda cyane, tuzanagarukeri. Urakoze siko? Murakoze. Ciao ciao. Yes.